Indirimbo yitwa "Because You Loved Me", umuhanzi ni Celine Dion. Katuyumve mu Kinyarwanda. Kubw'ibihe byose wanshikamishijemo, kubw'ukuri kose watumye mbona, kubw'ibyishimo wazanye mu buzima bwanjye, kubw'amakosa yose wagize ukuri, kubw'inzozi zose wagize impamo, kubw'urukundo nabonye muri wowe, nzabaho gushimira mukunzi, kuko ni wowe wanzamuye hejuru. Ntiwigeze utuma ngwa, ni wowe wambonyemo byose. Wari imbaraga zanjye iyo nabaga nacitse intege, wari ijwi ryanjye iyo ntashoboraga kuvuga, wari amaso yanjye iyo ntashoboraga kureba. Wabonye ibyiza byose byari muri njye, wangejeje aho ntashoboraga kugera, wampaye icyizere kuko wizeraga ko ndi buri kimwe ndi kuko wankundaga. Wampaye amababa mbasha kuguruka, wafashe ibiganza byanjye mbasha gukora ku bicu. Nabuze kwizera kwanjye urakungarurira, wavuze ko nta nyenyeri iri kure itagerwaho. Wagumanye nanjye ibihe byose, nabonye urukundo rwawe, nararubonye rwose, mpora nshimira buri munsi. Birashoboka ko ntazi byinshi rwose, ariko ibi ngibi nzi ni ukuri: nabaye umunyamugisha kubera ko wankunze. Wari imbaraga zanjye iyo nabaga nacitse intege, wabaye ijwi ryanjye iyo ntabashoboraga kuvuga, wari amaso yanjye iyo ntashoboraga kureba. Wabonye byiza byinshi byari muri njye, wangejeje aho ntashoboraga kugera, wampaye icyizere kuko wizeraga ko ndi buri kimwe ndi kuko wankunze. Iteka ryose wahoranye nanjye, imiyaga yose yantwaraga, urumuri mu mwijima rurabagirana mu rukundo mu buzima bwawe. Wabaye imbaraga zanjye mu kubeshya, wari umunyakuri. Isi yanjye yabaye nziza kuko wankundaga. Wabaye imbaraga zanjye iyo nabaga nta mbaraga mfite, wari ijwi ryanjye iyo ntashoboraga kuvuga, wari amaso yanjye iyo ntashoboraga kureba. Wabonye ibyiza byinshi byari muri njye, wangejeje aho ntashoboraga kugera, wampaye icyizere kuko wizeraga ko ndi buri kimwe ndi ko wankunze. Wari imbaraga zanjye iyo nabaga nacitse intege, wari ijwi ryanjye iyo ntashoboraga kuvuga, wari amaso yanjye iyo ntashoboraga kureba. Wabonye ibyiza byinshi byari muri njye, wangejeje aho ntashoboraga kugera, umpa icyizere kuko wizeraga ko ndi buri kimwe ndi kuko wankunze. Ndi buri kimwe ndi kuko wankunze.